bakunzi ba KOP twongeye kubasuhuza tubifuriza ishya n'ihirwe. Twababwiye kuwa gatatu twatembereye ku mayaga tugiye kureba umubyeyi witwa Marie Claire Uwamwezi wavugaga ikibazo cy'umuhanda, ngira ngo namanutse namaze kuvugana na meya ko tuza kubonana, ariko ngeze ku karere nsanga meya yagiye kuri tere arampamagara tuvuganaho gato, ariko ntabwo yampaye ibisobanuro byinshi uko twabibonye. Uwamwezi Marie Claire ku nzu ye muza kubona yise convention yubatse ku itongo ry'iwabo, cyari ikibazo cy'umuhanda. Ubundi hari imihanda itatu nkuko aza kubisobanura. Hari umuhanda avuga wahinzwemo ibishyimbo n'imyumbati. Uwo muhanda yari awufite yubaka, niwe wanyuzwagamo ibikoresho. Hanyuma nyuma avuga ko yari yarawishyuye, noneho ba nyir'amasambu bo bakavuga ko bari bawumutije nkuko n'inkuru y'Igihe ibivuga. Muraza kureba na commentaire ku nkuru y'Igihe. Noneho uwo muhanda sinzi uko yaje kubana imibanire ye nabo bari bawumuhaye yanabishyuye, baza kuwuhingamo arwaye ngo ari ku bitaro. Uwo ni umuhanda umwe, donc uwo yahoranye yubaka barawusibye. Hakaba undi muhanda avuga ko na kera wahahoze uturuka ku rusengero rw'Abadiventiste ukaza uca mu masambu y'abitwa Bantagungira na mubyara we avuga, ukaba wasevinga nibura abaturage 8 batuye aho ngaho, ariko bafite ibibanza nabo bashobora kuba bazubaka bakabona umuhanda. Hanyuma rero Claire akavuga ati uyu muhanda wasavinga abantu benshi ugaca iwanjye, kandi ukaba wazakomeza ahantu avuga ko hari iwabo wa Pio Mugabo, ikigarama cyiza cyane, anafite ibyizerwa by'uko cyazageraho kikabamo kaminuza. Uwo ni umuhanda wa kabiri usevinga benshi. Hanyuma hakaba n'undi wa gatatu ari nawo meya yamupropoje. Ubu wa gatatu niwo ufite harimo akayira k'ikirenge uca hagati y'imirima, avugamo uwitwa Kagemanyi hafite imirima myinshi. Uwo niwo meya avuga ko meya yari yemeye, ariko Claire ntawukunde kubera ko ni mugufi, watwara Claire amafaranga make ya kuwukoresha, ariko nanone wasavinga Claire na Kagemanyi bonyine. Ubwo ni imihanda itatu rero mu byo muza kubona asobanura Uwamwezi Marie Claire, niyo mihanda itatu: umugufi watwara make kandi wemewe na meya, undi uri mu wayene yahoranye yubaka bakawuhingamo imyumbati n'ibishyimbo. Uwo nawo Claire nta yarawuhoranye akavuga ati barawusibye sigifite aho nyura. We rero Claire agapropoza mu byifuzo bye, we ashaka wa wundi usevinga abaturage benshi mu buryo bumwe cyangwa ubundi birumvikana. Washaka wa wundi uzasevinga abaturage benshi. Mbere yatekerezaga iyo wa wundi wanyujijemo ibikoresho batawusiba yakagobye kuba kiwugumana. Hanyuma hakaba n'uwa gatatu ari wo mugufi wamutwara amafaranga makeya, ari ukwishyura abaturage, n'abaturage babiri yakwishyura, kandi n'amafaranga yo kuwukora akaba makeya, ukaza neza ukagera ku nzu ye, ariko akawangira ko waba usevinga abaturage bakeya ari ukuza ugeriwe. Ni icyo kibazo cy'imihanda twasanze mu kagari ka Nyamiyaga, umudugudu wa Nzovi, mu karere ka Nyanza, kwa Uwamwezi Marie Claire, avuga ku muhanda ugomba kugera ku nzu ye yise convention. Ateganya kuzashyiramo ishuri ry'incuke, ariko akaba afite na gahunda ndende yo kuba hari ibikorwa byinshi azahakorera. Twahageze mu mvura, byari bigoye nk'uko mubibona, twitwikira imitaka turazenguruka hose turareba iyo mihanda yose uko ari itatu turayireba. Ariko twebwe ku cyifuzo cya KOP twamugiraga inama ko gufata umuhanda meya yamuhaye, kuko niwo ubuyobozi nibwo burakomeye. Icya kabiri nawe akajuisa ubwo buremere bukeya bw'uwo muhanda, kubera ko ntuzamutwara menshi mu kwishyura, ntuzanamutwara menshi mu kuwukoresha. Nubwo batabishaka, nta nubwo atekereza ku cyo kuba basibura wa wundi yanyuzagamo ibikoresho, kuko abaturage bamaze kumwisubira, ntibemera ko yabishyuye kuko nta nyandiko, ariko barongera barawusiba. We rero agatsimbara kuri uwo muremure. Ubwo ngaho abakunzi ba KOP, nkurikije
ubundi meya tuvugana mbere kuri telefone yambwiraga ko uwo muhanda muremure Marie Claire yifuza avuga ko wahahoze ngo wari usanzwe uhanyura ukanazamuka ukagera aho ngaho kwa nyakwigendera Pio Mugabo wari ministre, ariko umuryango we urahari. Ariko meya akavuga ati uwo muhanda ntiwahigeze, wari umuhora w'inka, ati niba waranahigeze wabayeho kera cyane, ntabwo abantu babyibuka. Ariko nk'uko abasobye inkuru ya Igihe ivuga kuri iki kibazo, harimo komanteri zivuga ko umuhanda wahahoze koko. Nge rero nubwo ndi inshuti y'amayaga nkaba nkundana n'abanyamayaga, ntabwo namenye iby'amatongo, ntabwo nzi ufite ukuri n'utagufite, kuko uwo muhanda muremure Claire yifuza ko avuga ko wahahoze ntabwo bizi. Icyo nabonye nuko uwo yanyujijemo ibikoresho bawuhinzemo ibishyimbo n'imyumbati, uwo nuwejo bundi mbere yuko yubakaga amaze no kurwara, arwaye ngo asanga bawuhinzemo, hanyuma nkanamubwira nanjye nkagerageza kumugira inama ko yakwemera uwo bamwemereye, uwo meya yamwemereye ari na mugufi utazamutwara amafaranga menshi. Ariko Claire mu biganiro muraza ubona ko atishimiye uwo bamuhaye, atanashaka ko basibura wa wundi yanyuzagamo ibikoresho, ubu atsimbaraye kuri wa wundi muremure uzasevinga ingo nyinshi. Abadukurikiye rero, inzego zose murimo, iki kibazo uko kizakemuka biracyakomeza. Ese meya zivuguruza yemerewe hahandi wa wundi muremure? Ese Claire azagerageza kumva ubuyobozi yemera uwo bwamwemereye? Ese Claire azavugana n'aba baturage bari baramuhaye umuhanda azana ibikoresho bakaba barawuhinzemo? Ikibazo gishyize hagati yanyu, mukurikira uko bimeze, muragenda mubyumva, musome n'iyo nkuru yasohotse ku gihe mbere yuko njyayo, nari namaze nanjye kuyisoma, hanyuma murebe n'amakomantere. Abahazi mufashe aba bavandimwe, kuko ikigaragara cyo n'iyo nzu ya Claire ikeneye umuhanda. Ni igikorwa rusange, kubera ko agiye kuhashyira amashuri n'ibindi bikorwa, byanze bikunze hakeneye umuhanda. Ariko ntabwo icyo ntemera, nubwo meya tutongeye kuvugana mpavuye, ntabwo bamwangiye umuhanda burundu. Uwo bamwemereye ntawe ushaka, uwo yahoranye bakawusiba abaturage ntibashaka kumusubiza, na Claire we arashaka wa wundi muremure uturuka kure, ahantu yatunyujije inzira yose muraza kuhabona. Ubwo rero mwebwe abakunzi ba KOP ni ugufatikanya tukagerageza gushaka ibisubizo by'abanyarwanda. Hari ibiba bitagoye, ariko ikibazo kikaba kumvikana. Iyo bigeze rero mu bantu benshi, mu ma experience abari hano mufite, mu bushobozi mufite, mu bujyanama, mu bunararibonye, mwareba uburyo iki kibazo, nzi neza ko ikibazo cya Claire kizwi n'abantu benshi. Nzego na guverineri birashoboka ko akizi, inzego z'umutekano birashoboka ko zikizi. Ni ukureba hagati na hagati ni iki cyakorwa. Ese Claire azemera uwo meya yamwemereye? Ese Claire azavugana n'abaturage bamusubize wa wundi bahinzemo? Ese meya azemerera Claire uwo nguwo muremure ashaka? Mukurikira ikiganiro kandi mukomeze mugubwe neza. Hari imvugo yamamaye yuko umuntu udafite ubumenyi ku muco ndetse no kubimukikije aba ameze nk'igiti kitagira imizi. Hari ubumenyi tudakura mu ishuri, ahubwo tukabukura mu buzima busanzwe. Ubu burimo ubumenyi dukura mu bikorwa nko kuganira n'abantu, gutembera, gusura ahantu nyaburanga. Ubumenyi nk'ubu nibwo butangwa na kompanyi nka Jacana Birding Tours, kompanyi itanga serivisi z'ubukerarugendo, ubushakashatsi no kurengera ibidukikije. Tourism, Research and Conservation. Aba usibye gufasha abantu mu bukerarugendo bwo gusura ibyanya bitandukanye nk'ibicumbikiye inyamaswa z'amoko anyuranye, by'umwihariko inyoni, banatanga amahugurwa mu by'ubukerarugendo, cyane cyane mu guha amahirwe yo kwimenyereza umwuga abize ibijyanye n'ubukerarugendo, ubushakashatsi no kurengera ibidukikije, haba mu mashuri yisumbuye ndetse na kaminuza. Ku bakeneye amahugurwa mu by'ubukerarugendo, bisaba kuba wararangije icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, kuba wararangije amashuri yisumbuye, cyangwa se waranarangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Jacana Birding Tours ni impuguke mu byitwa avian tourism, impuguke mu by'inyoni. Serivisi zose wakenera mu by'ubukerarugendo barazigufashamo, haba gukodesha imodoka, gutembera ahantu hatandukanye muri kajugujugu, ibirebana no kubikisha imyanya muri hotel n'izindi serivisi zose zikenerwa mu bukerarugendo.
aho ushaka gutemberera hose hamagara Jacana Birding Tours kuri 0784 65 68 cyangwa se ubandikire email kuri jacanabirding@gmail.com. duhere kuri uyu wa mbere aho wanyura bo bampaye atari usanzwe uwanyuzagamo ibikoresho n'ubundi n'uyu nguyu ari nahawe n'uyu wacaga kuri runo rugo ugashyiramo hagati ukagera hariya umanukiriza utari wowe wawusabye hariya naho uraza kuhabona niho hahandi none uwo bashaka kuguha ni nyuma y'urwo rusengero naho turahareba urwo rw'abadive naho turahareba ni naho nifuza cyane hariya umanukiye se ko mbona ari wowe hariya manukiye biragana biva mu muntu umwe bijya mu wundi ntacyo bitumariye kandi hano bifitiye abaturage akamaro hano dufite umucanga wubaka kitari wubaka ahantu hano ni wowe umucanga wakoze ikirombe hejuru nuko banyise neza wambuye ndagukurikira kare ije no kwizana ndagukurikira cyane ahubwo umusitari waje mu bantu bafite ibitekerezo harimo oya ni umuntu umwe urabona iyi kote hafotora umuhanda wacaga urabona muri icyo giti ukanyura no muri kiriya ubona gifite kiriya cy'umuko twagiye urabona ko tuvuye ku muhanda uyu muhanda ari uzamuka ugera kwa bati ariho meya yavugaga yabeshye ngo hano harimo amazu kandi ntayo kandi aba narabishyuye umuhanda bariho ubunyuma n'ubu dutangiye kwishyura twanga kumwe n'abantu ni bangahe ni uyu nguyu ni kubabiri urabona urusengero rwabo ngubu kandi urukirimo isazi gatatu urabona ko ahantu hari hasanzwe no guhinga n'imishinga kirimo nta n'umwaka waza aha rero niho mudugudu yanze ko twishyurira uwaha yaremeye ndanamwishyura none bigeze aha bigeze aha mudugudu arabyanze urabona iwanjye ni hariya byari guhita bikomeza gutya uyu muntu bashyizemo hano kugira ngo mubyumve ni umuntu batuje nyuma ya jenoside uriya wo hagati ari nawe bakingiraga ikibaba meya yavugaga ngo harimo amazu ariko twe ku ruhande rwacu uvuye ukagera birafasha abaturanyi bari aho hepfo nta n'impamvu ibi ngibi twabyishyura nta nubwo twanga kwishyura ibi biti twabyishyura ko bibara nyine uba hagati y'ano mazu ugakomeza uyu ntabwo twamwimuriwe turaza kubireba ni oya uyu nguyu hasanzwe mbere ya jenoside uyu mugabo batambitse mwaha ari nawe ikibazo bameye bariho uyu bamutambitse mu muhanda birahenze bavuze kumwishyura ntimwayabona ntako inzu ntacyo tuyishaka turakomeza gutyo uraza kubibona ko bihita bifite iwanjye umuhanda uzaza gutya ukomeze uzamuke sibyo iyo tureba hanze nta n'ikibazo uyu nguyu ntabwo tuzamuka n'abatangiye ahubwo nabo baramurengereye yari nk'ababizi kera ko uyu mwana yari anasigaye urabona uko waba umuhanda ukajyaho kugira ngo ujye muri uyu mugabo ugahita hariya ujya igikuta rye nta kibazo n'ubundi baragitera hariya ubona barabibona iyi ni poroferi hari indi
yari yatanze ko baturitse umuhanda hano muri ya papayi muri iriya papa bakazamuka hari n'ahandi twasize imodoka kandi hafata noneho bakazamuka gutya bagahita batika hapa hano hari inzu urabibona ko naho bishoboka bagakomeza kuri ariko giye muco mpagaze uko twari dusanga mbere aho uriya wanyujijemo ibikoresho se kufita ugaruka nuko bavuga ngo uyu mugabo utwana gungira byamugirira umumaro uyu gaposi nabira bibanza byagira agaciro byamugirira umumaro noneho komeza n'uyu mupapa afite abana afite abakobwa byamugirira umumaro urabyumva umuhanda uzacabura uyu nguyu tumwishyura kuko uzishyura ibyo bishyimbo ahangaha urumva uzaca muri aka kabuye hano urebe ibibanza bihari aha ni kwa mubyaranye yitwa Faransina n'ibindi sibyo hepfo hari kwa musaza wanjye hepfo hari kwa Mahoro twagabanye muri ya ntu ni ukuvuga ngo irembo ryakatiramo aha ndebana n'iwanjye twagiye noneho bagira ngo komeza filime turebe wa muhanda warimo mera yemera kumva n'ababana wabonye ko ariho inyubako itagira ninde wagitemye cyatemeshejwe n'umurenge n'akagari gikubita mu idirishya gikubita mu idirishya cyo nacyo gifirima firima ugaca muri uyu muntu wa ruguru kandi aho hose ni mu kwa Kagemanya ni ukuvuga ngo iyi mirima iri aho imbere ni iya Kagemanya iyi mirima yo hepfo ni iya Kagemanya iyi ya ruguru ni iya Kagemanya iyi sambu yayiguze na musaza wanjye ariho hahandi ni iby'umugabo witwa Ndagijimana wishe abantu hano muri jenoside ariko yarangije igihano ari bahakodesha miliyoni imwe kwa piyo naho haruguru sambu ya Ndagijimana miliyoni imwe n'igice ni bande ni umugabo nyine kuko yarangije uwo hakodesha yitwa Valence aha rero ni mu kwa Kagemanya imyumbati ni ya Kagemanya no hepfo ni kwa Kagemanya none ureba umuhanda meya ashaka dore nguyu munsi y'umuhanda munsi pink iriya nini yo nabasigiye bakoresheje ubukwe ara ni kwa oya ni kwa mushiki we yari yakoze ubukwe mushemera nk'umuntu wamaye umuhanda kwa mudugudu naho nuhariya ni kwa mushiki kwa mushiki we ni kwa Rwagato uyu mugabo nuwo bagurishije nyuma ya jenoside wavuye ku Gisagara none ureba icyo meya avuga ngo bazamure umuhanda gutya aho hose ni mu kwa Kagemanya sibyo urabona agiye ntaho mpuriye n'umuhanda kandi rero umuhanda meya ashaka mu mirima ya Kagemanya ngo tumwishyure 500 ubwo nari narabyemeye mbere ngira ngo ndebe ko nsana ubuzima bw'ibyanjye nabyo bakabyanga ubu nangiye umuhanda sinkiwushaka ntawo nkeneye ko niba meya kwemereye ibyo ni ukwigomeka oya ntago yawunyemereye yarabeshye ejo bundi babonye itangazamakuru rije bahita bavuga ngo baranyemere kandi ari nabishyuye oya ibyo byose meya hari uburyo hari umurongo yahaye kino kibazo meya yakubwiye aha we wahoranye hariya none ushaka hariya aho meya yakubwiye sibwo siho sawa oya ntabwo ibyo meya agenderaho ni ukuvuga ngo nabyo uko yabitanzemo urugero ntabwo mbahaye n'amafaranga babyemeye niyo mpamvu bimaze imyaka ingana gutya ejo bundi babonye itangazamakuru rije nibwo bahinduye baravuga ngo njye nabuze amafaranga kandi aha nari nabishyuye ariko ntabwo twari guca gutya ejo bundi meya ari hano baravuze ngo umuhanda uzazamuka gutya mu kwa Kagemanya guca aha muri iki giti cy'umuyenzi ngo ukate hano mu nguni bigutwaye iki bintwaye iki se bintwaye iki se urabona bihura n'iwanjye no ariko uyu ni mugufi oya kuba mugufi hariya twaturutse ni harehare kuba mugufi ntacyo bitwaye kubera ko n'abandi bafite ibibanzamo hano bafitemo ibibanza kandi umuhanda ufite kugirira umumaro ahangaha ni umuhanda uzaba uturuka mu kwa Kagemanya winjira mu kwa Kagemanya hani muka ikibazo sifite nuko ari mwaka Kagemanya cyangwa nuko ubonye umuhanda utagutwara uzishyura ukoresha n'abakozi ako kantu wakabonye aka hano ngewe iki donc dufite imihanda itatu claire dufite imihanda itatu hari uwanyujijemo ibikoresho bawuhingamo imiceri ngibi binarimo ntago hari uwo wifuza
uturuka kure hari n'uwo meya yakubwiye wa hafi ukawanga n'ibyo iyo niyo samari reka turebe samari tubone reka turebe samari urabona uyu muhanda hano barimo bo bana bikoze kubera ko itangazamakuru ryaje n'ibindi byose uyu muhanda wacagamo hano bawumpaye uyu mudamu mushiki wa Rwagatora niyo mudugudu niwe wagurishije uyu muntu ntagira haruguru nta n'agira heza n'ibi bubatsemo n'inyuma umuhanda wacukaga hari ubona hari amapoto urabona ko dufite imiturire dufite amazi dufite umuriro utari amazi ngayo urayabona ni jyewe n'akagera muri uyu mudugudu wacu nitwe bamwenye mari noneho uyu muntu bamukubisemo uyu nguyu iyi nzira agira ngo uyu nguyu bitagira gute bitamubangamira question mark akakandagira mu gateke bampaye iyi nzira ya hano kubera ko uyu mugore niwe wagurishije uyu mugabo uyu mugabo ntareba haruguru uyu mugabo ntareba hepfo yanze ko wakora ku bw'uyu kandi rero mugurishije noneho uyu mugabo nawe aratworohera aravuga ati nyamara umuhanda uturutse hariya wari uri n'ubwo urugo rwanjye rwavamo ntabwo byasatira inzu bikanyura hagati yewe ndabyemera sibyo nk'umuntu waturutse ku Gisagara akaza agatura nyuma ya jenoside ni ukuvuga rero ngo natwe impamvu duhagaze gutya kugira ngo uyu muhanda usubire urazamuka dore kwa piyo naho haba uzakomeza mu gihe uyu nguyu meya yaguhaye uyu nguyu meya urangirira mwaha kandi noneho ikindi dufite dore inzu ya musaza wanjye nawe arimo arubaka murahafotora ibintu bireba aha ni kwa mubyara wanjye twagana w'Imana Francine iki ni ikibanza urabona umuhanda uzagirira akamaro umuntu uzashingiza ubukwe hano uzagirira akamaro uriya uzagirira akamaro uriya nabungira jyewe ngarukira hano ubu nabyo turaza kubifotora nyuma mure ndagira ngo murebe ngo wa muhanda akamaro ufite utagarukira mu kwa Kagema hose naho bashinzwe kubiba urabona ko aba ari abaturanyi uyu mugabo akeneye kubaka afite imyaka afite amasambu kugera kuri musaza wanjye nawe yatangiye kubaka byose birahagarara kubera ko badufungiye umuhanda aha ni mu kwa yabuze aho anyuza ibikoresho yabuze aho anyuza ibikoresho aha ni kwa mubyara wanjye hamanuka akagera pfo wo kwa musaza wa mama sibyo reba uyu mugabo ni Sesonga jyewe ngabukira hano Sesonga yabuze uko yubaka urabona amafondasiyo uko ameze sibyo mu bifilimi ni ukuvuga ngo inzu ze irimo irasenyuka ibi nabyo ni agahinda gakabije kandi ni nanjye wamufashije nkamushyikira vuga ni nk'umuntu udafite ahaba wanagurishije na Kagemanyi iriya sambu Kagemanyi arimo nibo baguze n'uyu musaza wanjye aha ni kwa mama ni ukuvuga ngo umusaza wanjye agarukira kuri uwo muyenzi murumuna wanjye akagarukira hepfo y'uriya mwembe ni ukuvuga hano ngo jyewe nje ku nshuro ya 29 nagabanyije abana tuva inda imwe buri wese afite ibyangombwa 842 ni ukuvuga ngo aha ni mu butaka bwabo aba bana bakeneye kubaka uyu mubyara wanjye akeneye kubaka uyu mugabo akeneye kubaka ese uriya muhanda meya aganisha mu kwa Kagemanyi utuma ari biki jyewe noneho niba nahaje nka mukuru wabo nkaza nk'umuntu ukoze igikorwa nk'iki kubera iki bazamura umuhanda ujya mu gikorwa cy'umuntu wari wabonye ko amafondasiyo defo nuko ari bigufi icyo nemera nuko uzasavinga wowe gusa nta kibazo mu gihe uriya wasavinga abantu benshi nta kibazo uwo gusavinga ibyo turabyemeranywaho n'uyu muturanyi afite abana b'abakobwa azakora ubukwe afite imirimo kugera hepfo uyu mubyara wanjye azubaka Sesonga azubaka Bahora azubaka bizagira umumaro gaposiye bizagira umumaro nkuriye ingoma uriya muhanda wo kwa Kagemanyi uravaho we ntabwo uriya muhanda wemera nasanga ngo nguyu wawubonye bawumaye kubera uyu mugabo ariko uyu mugabo twaje gusanga kandi ikibazo bibona iyo tupika hapa bakatubarira urabibona gutya ndashaka ahantu kuba wakubita ifoto no hirya uri buze kuyikubita hano biranyura hano mu gikuta cyanjye bice muri uyu mwana w'umukobwa mubyara wacu uyu mugabo abona umuhanda uriya abona umuhanda bariya babona umuhanda icyo kintu uracyumva ni umuhanda ufitiye ingo zirenga kwa Gaposiye kwa Nkuriye ingoma kwa Ntagungira kwa Francine ubwo si 4 kwa Kireri 5 kwa Sesonga 6 kwa Mahoro 7 guhega naba ngaho uriya bibafitiye umumaro nubwo bari ku muhanda wo hepfo ariko
uyu ni umuhanda ibyo niyo yavugaga iyi nzu bashyizemo agatambamira yatanzwe na mudugudu na mushiki we na munamu we iyi nzu ntacyo tuyishakaho ntacyo tuyirebaho nta n'icyo twenda kuyihungabanyaho batubarire kuva gutya twe turemera kwishyura ni twebwe twishyura kuko bidufite uyu mubyara wanjye azubaka uyu muturanyi azubaka musaza wanjye azubaka murumuna wanjye azubaka kuko ibi ni ibintu dukoze aba bose n'abantu bari batuye hano mbere ya jenoside uretse uyu aha rero bampaye iyi nzira nubatse ibi bikorwa umuhanda uturuka aha yego urabibona kandi bawuma kubera iki kubera ko aribo bashyizemo uyu muntu mu nzira ariko bawumpaye ndatuza numva nta kibazo gihari nkora ibikorwa urawukoresha ibikoresho naha byanyuraga uyu muhanda hanyuma se byahindutse gute kusiba nyine niyo amateka nanjye nkubwira ngo nawe uze kuyabaza umbwira ibyo ari byo ubu se aka kantu kuvana narabasabye ese tukagure ese tubigenze gute mu cyunamo cyo ku nshuro ya 29 nibwo uyu aka kantu bagahinze kandi nta kintu kari gatwaye kuko baba ibi ngibi izi ngurube bazubakiyemo nyuma imodoka yacaga hano ikamena biyombya narangiye muri abantu benshi barangiye murabona aya mazu kwasa mukubita ifoto ni ukuvuga ngo umuhanda imodoka yazaga aka kari akantu nko kuri tapi ruje kagenda kakagera muri convention urabibona uko hasa ari heza ariko ibaze kuva 2022 kugera uyu munsi amazu yanjye ari mu kigunda nkikijwe n'ibi urabona wari kwa piyo ngaha haruguru neje hano haje bisi meyorezwa na gavana bisi meyo ubukungu bahereye muri kiriya giti bashyiraho umuganda uraza ukora iminsi 2 kiriya giti nicyo kwa piyo barandura insina kiriya cy'umunyinya barandura insina zirenze 100 makuru atarabyemera mukamuga wende kwa arabyemera bageze aha kwa Kagemanya n'uyu mugabo Kagemanya arabyanga ko badashaka umuhanda ugera iwanjye kandi hano baranduye insina kandi yakozwe n'umuganda inshuro 2 icyo gihe nawe wapfuye ubusa kandi hariya kwa wapiyo uyu muhanda wacagaho gutya ukanyura ukazamuka gutya ukagera hariya ruguru aho yita umuhora mu byo nshaka ngo munavuguruze kuba iyi nzu imwe irimo yonyine iyi ngiyi yari yasanzwe mbere ya jenoside nta kibazo tuyishakaho uyu mugabo ntitunamubangamiye kuko baramutuje kuko ni umunyarwanda ariko umuhanda n'uca hagati uraburebana na konvesho ese uriya muhanda unyura kwa Kagemanya hariya hirya uriya muhanda urasapotinga ntufashe kwa piyo ntufashe aba baturanyi baraha ni umuhanda uri mu kwaha kwa meya na Kagemanya ibi rero ntabwo nabyemera kuko nabo tugabana hano ndabaha amatelefoni yabo yabo Amahoro Chantal yabo Wimana Francina yaba Sesonga Venusti yaba Ntagungira yaba Nkuriye Ingoma yaba Gaposiye umuhanda ukanazamuka ukagera kwa piyo kandi naho ni mu mirima yabo bakagomye nabo kibagirira umumaro ariko kuvuga ngo umunsi abana babo bazaza kubaka hano aha ni mu kwa Kagemanya aho se yagiye hagura kayakaguze 200 akangaka kagura ngaye ntumba ese kuki witsitsa kuri Kagemanya cyane umuhanda ugeze naho wita ngo wa Kagemanya na meya hari isano meya afitanye na Kagemanya aho ngaho ikibazo ahantu kiri nanjye cyanteye ubwo kuba hano dufite uyu muhanda twa dusanganywe mbere ya jenoside kandi ufite gufasha abaturage barenze 8 9 zirindwi ariko meya agahindukira akajya gutanga iriyenze narayemeye nk'umunyarwanda nko gucira bugufi ubuyobozi mucira bugufi n'amafaranga 500 ndayashaka ndayatanga nzana na depute Eutariya Honorable turaza tujya kwa Kagemanya nca bugufi barambwira bati ibyo bagusaba byose kuko urabona ibikorwa byanjye birimo birasenyuka ndabyemera 500 ndabizana Kagemanya yarabyanze kwa Gatora arabyanga kuva muri 2003 turi muri 2025 none uyu munsi barimo bavuga bayangiye iki se bayenze bavuga ko batayashaka kandi twaraginanye amasezerano ariko noneho ku mabwiriza ya meya nabwo baranze kandi meya uwo uriya depute Eutariya twazanye nka Honorable akiri mu rwego rw'inteko ishinga amategeko yari yavuganye na meya tuzana na gitifu umurenge Muhoza tuzana na gitifu w'akagari n'amafoto barayafite nuko jibi yanjye kwa kundi bahinduye amafoto byavuye ariko Eutariya aracyabifite ni ukuvuga ngo je nacaga bugufi ngira ngo nsove ibikorwa byanjye nitaye kureba ku nyungu z'abandi ariko narasabye ko dusubizwe umuhanda wa mbere ndagena nishyura abadive noneho uyu mudamu Françoise ariwe mugore wa Kagemanya aravuga ati kugira ngo abantu banje badakorwa reka tuguhe umuhanda Françoise n'umugore wa Kagemanya cyane mushiki umugore wa Kagemanya umugore wa Rwagatore ariwe mudugudu akaba umugore wa Kagemanya
ni umugore ni mushiki wa Rwagatore umugore wa Kagema wa kabiri. none se wa kabiri kuko umugore yari afite umugore wa mbere yarapfuye n'abana none se kwa Kagema nyine kwa Kagema nyine aho imbere none se kwa François zisumye nyina ahangaha ni iwabo niho babyaranira. Noneho hariya kwa Kagema nyine umugore we yarapfuye amusigiye abana 5 nabo babyarana abana 4 bababyarira he babyarira muri iyo nzu, ariko ubu ni umugore we niwe uriho kuko wa mbere yapfuye. babyaranye bangahe? 4 harimo umupolisi, harimo umukobwa urangije kaminuza, harimo n'abandi bana 2 b'abahungu b'abasore beza cyane. Noneho raraya ni ukuvuga ngo abantu bafitanye ikibazo ni famiye kandi bose bacitse ku icumu. Ikindi ntago hano umuryango wo kwa Gasana ari wo wishe umuryango wo kwa Kirongozi baramwishe n'imiryango abo bararoko. Kagemanye nawe bene babo barabica, ni wacu barabica, hano twese twararoko. Ubugiye barampora iki ko nanjye ndi umuresikape waje mbasanga kwesha ni maka. Ariko ikigaragara oya meya zabirangiza. Ikigenzi nuko mwumvikana meya aho akwereka nibyo wakabaye wumva. Ibindi byose uvuga bifite logique. Ariko ubuyobozi nibwo bufata umwanzuro wanyu. Ariko ubuyobozi reka nkubwire, ubuyobozi buganisha muri Kagemanyi bahanye inka bahanye. Ariko Kagemanyi kumwitsitsaho bazubwira apfana iki na meya. Koma ni inshuti kuko meya avuka hano, gitifu umurenge avuka hano mu murenge wa Muyira, umwe n'uw'Imututu, ni ukuvuga ngo ni imiryango. Ariko nawe urahavuka. Nanjye ndahavuka, ahubwo nanjye nicyo yabavugira Kagemanyi cyane. Nicyo nanjye naramubwiye ariko nyakubahwa muyobozi, hari ahantu uri mutujyana ni ku ruhande urabona ni mu rubavu rw'ubutaka bwanjye, hari nta kintu biri bumarire, ariko kubera ko ari umuyobozi nca bugufi ndabyemera. Nabyo barabyanga. Ubu rero abandi babyanze. Kagemanyi Rwagatore. None se bavuguruza meya? Niba meya yarabivuze uko niko bigomba kujya. None se meya katari yeza atari n'Imana ari umuyobozi mu karere nta muturage wamuvuguruza. Nta muturage umuvuguruza. Ariko none uvuga ngo meya kwemereye umuhanda. Nubwo tutabonanye oya muraza kubonana. Muraza kubona. Ariko umuti kuko mu byo nagomba kumubaza harimo umuti w'ikibazo. Umuhanda yaraguhaye hano. Wowe ushaka uyu nguyu usavinga benshi nabyo si bibi, ariko meya ni ufata umwanzuro. Ariko none reka nkubwire mu nyungu z'umuntu umwe ku giti cye kandi giye bitana supportinga urugo rwanjye. Nyine bandupfundura iryo pfundo. Wowe uri kwanga umuhanda meya yaguhaye kubera ko uca mwakagemanye. Yewe ntago nanga umuhanda. Reka nkubwize ukuri ntago nanga umuhanda. Naranawemeye kubera ko nigiye ibikorwa byanjye birimo bihomba. Urumva imyaka ingayo kuva 2022 kugera 2023 2024 2025 mu gikorwa cy'inyubako iri hagati ya miliyoni 73 nkuko muri buze ko hareba mukahareba ibikorwa nahakoreye. Birababaje biteye n'agahinda. Ese we ko aruko itangazamakuru ejo bundi gihe cyaje ko yambwiye ngo iwanjye ntago ari igikorwa remezo ko nari amakuru impamvu nashatse ko itangazamakuru ribizamo ko n'uwo muhanda ntawo bari banyemera ahubwo nabimenye mu itangazamakuru ko bari barampakanye. Ako kantu urakumva kuba meya yaraje inshuro ya mbere muri 2003 agasanga uyu muhanda bakimara kuwuhinga byananiye 2023 na 23 nibwo meya yaje hano inshuro ya mbere aje uyu muhanda aravuga ngo uri hagati y'inka uriya wa hariya aravuga ngo bazabanza babirebe. Noneho apropose uri nanjye ndabyemera nk'umuturage ugendera mu buyobozi bwite bwa leta kandi wubaha. Uwo munsi tugirana amasezerano meya yarayavuye hano tugirana amasezerano urabona kano kayenze karara tugirana amasezerano k'amafaranga nyabaha mu mezi abiri ariko bagahita batangiza ibikorwa kuko urabona ibi byose byanjye ni ibyangirikaga. Noneho tugirana amasezerano na Kagemanyi Rwagatore kumwe amametero 2 ndi metero 2 ndabyemera nkuko meya atanze umwanzuro nk'umuyobozi nanjye nk'umuturage nca bugufi. Tumaze gukora wa mwanzuro njya gusinyisha abaturanyi bari baraha njya no ku buyobozi hano banciye 30 kugera kuzamuka kugera hano umuhanda bari kutukata hano ako kayenzi kari ukaza ugera hano imbere y'iwanjye. Meya nawe yarebaga akavuga ati hano niho hakubera bugufi utakujya kuzenguruka. Ndabyemera munyamakuru. Maze kubyemera uwo munsi twamaze gukorana amasezerano ngiye gusinyisha mudugudu ngeze ku kagari ngeze ku murenge bakozi nasizemo banci 30 ari uyu muhanda naro bo gukora ari uyu wa mbere nari narawukoresheje uyu mudamu namuhaye 100 nk'umuntu w'umuvandimwe ukora hirya hari n'ibishyimbo bye. Muraza kureba n'amarangi
urabona ako karangi k'ubururu nako n'abasigiye bari bafite ubukwe n'uwo mutware we ndavuga ndi Kagemanyi ni umuntu mukuru n'umugabo w'umusaza giye bereka nanjye nk'umuntu waje nk'umushoramari nsiga amarangi hariya nacyo kintu baraye bahinze uyu muhanda amarangi bahise bafata akantuza ka kantu ka akaroso oya bafata agasima bagashyiramo nuze bahita bateraho biriya karabasasu bivanaho ryarangi ariko ikiza kiriho kari akarangi kabikira Mariya ka buresiyeri n'akangi ako ngako kari ku muryango ntabwo bakavanjeho kuko kari amavuta n'Akagemanyi musigira igipangu ndavuga ni Kagemanyi ni umuntu mukuru w'imfura uyu nawe namuhaye 100 kandi nk'abaturanyi arambwira ati nta kibazo gihari kuko hano nubatse numva mfite umutuzo n'umutekano kuko nabonye umuhanda none se nkubaza nawe munyamakuru hari umuntu uteze umuhanda uko wabibonye niba bambaye aho wabishuriye se ni inyandiko ntuzifite nta nyandiko ntabwo twigeze tubikora byari mu rwego rw'ubwumvikane nk'abantu b'abaresikape duturanye kugutiza kubera ko wenda wari ukeneye kubaka vuba ariko umuhanda wusabye leta kandi meya yakweretse kugira ngo meya ze yaje kubera ko uyu bawuhinze kuhinga uyu muhanda nibyo byabwiye amakimbirane nk'uko igihe cyabivuze uyu muhanda bawumaye kubera iki kubera ko batanshubije uriya kubera uyu muntu aribo bamutuje kandi uyu muntu ntahinga haruguru ntahinga hepfo ntahinga hirya ntahinga hino nanjye rero icyifuzo nuko nasabaga meya n'abandi bayobozi babishinzwe yuko umuhanda usubira hariya ugafasha n'abavandimwe nanjye ukamfasha ariko uyu muhanda wo muri Kagemanyi ntabwo turi bwumvikane ngewe ikibazo umuhanda meya yaguhaye ntabwo ari uwo yampaye reka ni mwiza ni mugufi uza gutwara amafaranga make ariko uri ku ruhande wereka nkubaza akabazo ka Kagemanyi reka nkubwire akantu gatoya uyu muhanda ugana hariya hirya urabona uri ku ruhande rw'urugo rwanjye kandi ejo bundi nkurikije meya avuye urabona huriya muyenzi uri umuhanda uzakata ugana mu nguni y'urugo rwanjye ntabwo muri umuna wanjye na musaza wanjye barimo bubaka n'abandi bavandimwe bizabagirira umumaro reka ne kureba ku nyungu zanjye ahubwo ndebe ku nyungu z'abaturage muri rusange ntabwo nongera kukigarukaho urashaka umuhanda ugiriye akamaro nk'uko nazanye igikorwa remezo hano cy'amashuri cy'ivuriro cy'akabari keza kigirira n'abandi baturage uyu mugabo nakoresha ubukwe imodoka ziza ari bibi uzanye ibikoresho bibe bibi ariko hano kwa Kagemanyi bizaba bijya muri Kagemanyi biva muri nta Kagemanyi ishaka nta nubwo ntanamwishyura mupfiki rero ntacyo dupfa